Na mbere bijya gutangira urabyibuka, mwaka ubushuti wowe ukabifata nk'amafuti. None ndebera buri gihe nsekera, duhuza amaso ukirya ugatuma ngukumbura. Nimbivuga ubyumve kuko sinzi ukuntu byaje, nisanze mu rukundo ndi gukunda umuntu nazi. Gusa si shyashya, ubanza nawe ukunda ukondi. Ukuntu mfata pe ntabwo ari bimwe bisanzwe. Ese umfata fo cyangwa umfata nk'umusinzi? Ese umfata fresh cyangwa umfata nk'umukunzi? Naguha akadonge nakurinda ibi bisambo biza bigusanga bivugavuga utugambo. Gusa naba memutse n'ukuri naba mubutse, gerageje kuguca inyuma ubwo naba nibuze. Ibaze ndyamye nk'abirota nyine baba bandoze baby ya, nyine baba bandoze. Natina tina dora byina nka Nadina, zunguzana buru ubundi nkakatira fina.